ni ibihe bigoye abanyarwanda benshi ndetse n'inshuti z'u Rwanda birumvikana kuko turi muri cya gihe cyo kwibuka Jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka w'1994 turagira ngo dusabe buri muntu wese nibizabe ejo ibyago cyangwa amahirwe nzi yuko byose Imana ibitegeka kwiganyira n'ukusa mbeshwaho no kwizera Yesu niringiye imbabazi ze mbumbatiwe n'umukiza unkunda nizeye Yesu nanyura mu gikombe cy'igicucu cy'urupfu sinzatinya kuko Uwiteka ari kumwe nanjye akomejwe n'Imana kandi tunasaba buri muntu ngo wikomeze wibuke uniyubaka kuko ejo hawe ni heza kurenza ahahise kandi bibutse ko inzira tunyuramo ni inzira zitugora ariko kandi ziforomo ziduhindura abo tuzababo irembo ryera TV irembo ryera TV tubifurize umugisha w'Imana inshuti batukunze b'irembo ryera tubifuriza gukomeza kugira impagarike n'ubuzima mudukurikira rero ku irembo ryera nk'uko tugira siroga ivuga holistic of the life ni ukuvuga ubuzima bwuzuye kuba mu buzima bwuzuye ni umugambi w'Imana kuri weho ariko kandi ni n'intego zawe bwite aho nawe ufata icyemezo ugaharanira kuba mu buzima bwuzuye ni ubuzima butanyeganyizwa ni ubuzima nawe ubwawe ugiramo uruhare kuko bijyanye n'uko wahisemo muri njye iyo tuvuze ngo kuba uko wahisemo tuba dushatse kuvuga ngo nibyo uharanira kuba byo ndabizi ko hari iby'ibihe bidutegeka hari intambara z'ibihe hari ibyo tugenda duhura nabyo ariko hari ni amahitamo y'umuntu agerageza guhitamo akarwana nabyo akibaza nkora iki kugira ngo uyu nguyu nifuza kuba we rero ni Sibiri Hakizimana nk'uko musanzwe mudukurikira ku irembo ryera ariko tunabashimire mwe mwese mukomeje gukora icyo twita subscribe mugakora ndetse na comment mugakora na share mugasangiza n'abandi ibiganiro byacu nk'uko rero uyu muri bihe turimo ni ibihe bigoye abanyarwanda benshi ndetse n'inshuti z'u Rwanda birumvikana kuko turi muri cya gihe cyo kwibuka Jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka w'1994 turagira ngo dusabe buri muntu wese akomejwe n'Imana kandi tunasaba buri muntu ngo wikomeze wibuke uniyubaka kuko ejo hawe ni heza kurenza ahahise kandi bibutse ko inzira tunyuramo ni inzira zitugora ariko kandi ziforomo ziduhindura abo tuzababo hirya y'ejo komeza uba natwe mu kiganiro muri rimbya rarembye ngo kuvuga ngo sintinye ibizabe ejo ibyago cyangwa amahirwe nzi yuko byose Imana ibitegeka kwiganyira n'ukusa mbeshwaho no kwizera Yesu niringiye imbabazi ze mbumbatiwe n'umukiza unkunda nizeye Yesu nabwo bafite umwanzi satananjye rageza n'amagambo menshi dushobora kuvuga akomeye kandi agoye ariko kandi icyo tugenda tugarukaho cyane ni umugambi w'Imana mu byo ducamo bya buri tuhora twibaza ngo umuririmbyi yigeze aririmba aravuga ngo ni iki cyatumye unkunda sinari nzi wangirira neza sinari nzi ko wangirira neza utya sinari nzi ko wanabara sinari nzi ko wanyiyereka sinari nzi hari ibintu umuntu wese avuga ngo sinari nzi ko wangirira neza ariko
Imana yakoze imirimo ikomeye, Imana yahagararanye nawe, Imana yagiye igukomeza. Reka mvuge mvugane nawe wahuye n'ibihe bigoye, ndetse ukabona ko Imana yagiye ikurokora, ukabona ko Imana yagiye ibana nawe, ikakurinda amenyo y'abasetsi, ikagutambutsa ahantu wari gupfira, ariko Imana ikabona iciye ikiraro urambutse. Tuvuge ngo ntabwo nari nzi ko Imana yagiye. Impamvu zo kurama kwacu ni impamvu zifite intego. Ntabwo turama gusa, ahubwo turama kubera intego. Umugambi w'Imana ni muremure mu buzima bwacu. Umugambi w'Imana ni muremure mu buzima bwacu. Tunibaza ngo dukore iki kugira ngo tugomeze tuwugumemo. Twanyuze mu misozi. Wowe ubabaye, ndagira ngo wakire ihumure ukomeye. Ihumure rikubwira ngo umutima wawe ntutinye, hagarana n'Imana kandi ejo hawe ni heza, kuko umugambi w'Imana ari muremure kuri twe. Ibyo tutari tuzi, ibyo twabonye, ibyo tutibwiraga, nibyo twahuye nabyo, ibyo tutari tuzi ko twahura nabyo, nibyo twahuye nabyo. Ariko kandi dutangarira Imana kuko yakoze imirimo ikomeye. Dawidi yaravuze ngo Uwiteka niwe mungeri wanjye sinzatinya, anijyamisha mu cyanya cy'ubwatsi bubisi, asubiza intege mu bugingo bwanjye, naho nanyura mu gikombe cy'igicucu cy'urupfu sinzatinya, kuko Uwiteka ari kumwe nanjye. Aya ni amagambo Dawidi yavuze, ayavuga bitewe n'ubuzima yagiye abamo, ariko ibyo byose byubakaga ihumure rikomeye muri we. Aho yavugaga ati sinzatinya, ati angaburira, atembesha imigezi, angaburira ku meza, abanzi banjye badashaka ko ndya, badashaka ko mbaho, badashaka ko ngira icyo fata, ariko ntakira kandi. Niyo mpamvu anyobora gukirana ubwizina. Ndagira ngo mwifurize gukomeza kubana n'Imana, mwifurize kuba mu bintu byiza, mwifurize gukomera, ahubwo mu buzima bwawe ujye uhora wibaza iki gikurikira: sinari nzi ko wangirira neza utya, sinari nzi ko wangirira neza utya, sinari nzi ko wacira inzira, sinari nzi ko wangirira uku nguku ndi. Kandi uko uri kose ushime Imana, uko uri kose ushimire Imana. Imana yawe ni Imana y'imbaraga, ni Imana y'inyabushobozi, ni Imana y'ubutware, ni Imana idakangwa na biracitse byo mu kanwa k'umuntu, ahubwo ni Imana ifite ubudahangarwa bukomeye, ni Imana ishoboye byose. Imigezi myinshi umuririmbyi yaravuze ngo guhorera kw'amazi menshi n'umuraba n'inyanja, umuririmbyi yaravuze ariko twibuke twiyubaka, tubwire Imana ngo Mana ukomeze kutugirira neza kandi uducirira, utugeze ku mahirwe wadushigarije. Imana ibasha kuturinda ngo tudasitara. Haleluya. Migambi yawe Mwami, izina ryawe umuririmbyi yaravuze ngo ni umunara muremure abantu bihishamo ariko bagakomera, ni umunara muremure abantu bakomereramo kandi bagakomera. Ibyo byose uko twagiye twambuka imigezi ikomeye, hari abantu bagiye baduha ubuhamya bukomeye bw'inzuzi bambutse, bw'inzuzi bambutse, ibihe bagiye banyuramo,
bikomeye ngo abantu bibazaga ngo ni iki cyakurikira ikindi abantu bibazaga ngo bizamera bite bihuriye kuki ariko abantu bagiye babona Imana mu buryo bumwe cyangwa ubundi rero nabyo tubishimira Imana ko Imana yadutabaye Imana yaraturengeye kandi umuntu mu rwa ruhande yagiye abona Imana mu buryo bumwe cyangwa ubundi umuntu atanakwirengagiza atavuga ko atabonye Imana rero reka tugushimire wowe ukurikira irembo ryera kandi ndetse wahisemo neza gukomeza kubana natwe uraza kuduha komenti kandi uzagenda kugira ngo tubone uko tunoza ibyo dukora tubakorera kandi tukaba tuzi neza ko byose ari umugambi w'Imana ari imbaraga z'Imana ziba ziri muri mwe muri twe ndetse namwe dutera umwete reka rero tubyifurize ibihe byiza we wari urimo uganira natwe tuzasubira mu kiganiro tukomeze duhumurizanye kandi tukubwire gukomera umugambi w'Imana uri ku buzima bwawe muri ibyo yaravuze ngo nta bya none nta bizaza byabana byadutandukanya nawe Yesu yakoze imirimo ikomeye reka rero ukomeze kugira ibihe byiza aho uherereye hose kandi ukomeze kwihangana ukomeze gukomera wikomeze wambare imbaraga wongere utsinde wongere utwaze ejo